musangani wana ruto duhu nakamwe mugaa zake ziwacho kuri kinyangwe abakambwe baza kuzirurira bari murenza aho nakinyaruka namutarambiye ngo nagashabuka abiganira ibyo yabonye bati niya rwa rutarindagira ntabwo igirindagiza abashumba ni nkuko mbashyengeye inshuti zanjye bikaba ingangara sindakari kurana ingabo inacogora sindakari cogorana mu rugano rwandegatumuze ikondira umuheto wanjye mbajwe na kadeburo sinjya mutiririkanya n'abaswa icy'intwari zintegetse ndagikora intama rugamba nzibwiritse ibigwe rutumva inama igira ngo ntinye ndi umutarama naguhiga uwarutaganda sinjya ndambira naho ntaramye imihigo yanjye ndayivuga impamo narataramye Remera bakayita shonga mataha ni nkungu y'umuraba ku rugendo rwa karambo ubusara hamberi fedinyo ndi umucabago n'uwarukatse ndi umucanziga warucuranya ndi umucakiranya ntambara urwamere maze nyakubahwa imbere ya mpumuro mpurani buyo akiriho inka zawe hari ubwo navumbutse mu kirombe nyira kwa barutungura na kabasi na se cyoma mumbera kwa mzanye sanini nagatondagirwa n'amafoto igibarizwa na kadeburo yambarira ikindi ku karugomere nyamukura ku isonga neza uwo rudafite niko njana ku kivugeza na karibarimba nari inyange gisere kinini ngo ningari nyamikongo kinyongererejwe ubuhembe kandi kibwira abagera bariyo ko nagwangije ibya bya kabiri iyo ngo yanjye itagira amafuti iba mu bagiye gushize ikizizi ni cyane kiringo imbere ya mbogo y'iwawe wambanga imbere na rwamu na rutigo ntore na munyamariwe ndi rubabaza batazi guhiga nesha batazi gutwara ingabo ya mwumva n'ubundi nibira mu zacu nyakubahwa kora kumva n'inka zawe kandi kubwagukomeza yongabe yagirinda imana ishema mu ishinga ry'abadaharana bahise rwego rucubikiko ni n'inyundo icura abahanga ishema yiriwe mu bakamba ntiyitabaza batazi kuhigara nesha batazi gutwara ingabo ya mwumva n'ubundi nibira mu zacu ngaho uzakirinda murakoze munyange ngaho mu mwumva ramaze imyaka isaga reka tubabwire amazina ngo ariko urukundo ntirugurwa kandi ntiruye rugurirwa uretse umutima ubyigenera niba umukunda rukura akaba atamashashaza abuza mu ruyahoza icyagusabye n'agafoto umuhe ikibanza mu mutima yubaka inyumba y'urutare n'abawanga babibone nibashaka bababare yaridiya we ko ntwaye umutima umuhe ikibanza mu mutima njyewe nagiye kuri goma njya gushaka y'agafoto ndagashaka ndakabona dore ntacyo nsaba ko ntoza benire banyiginya dutaramye n'ukuri mbanje kubasuhuza n'ukuri mbanje kubasuhuza burya mwaduhaye umugeni neza kandi mwaduhaye mutaduhogoje ahubwo imana ijye ibaha imigisha reka mbabwire ga nshuti zanjye babwira kera mu kwezi kwa 1994 cya gihe batwakuboza mu mahanga ngo nidutahe igihe kirageze ngo ingabo zarurwaniye zarugezemo nuko tubyumva neza dukoma mu mashyi nuko inka ziri mu kazi irakunga inka zirayisumiye yitwa busutiye zitakwa busagi mu matsina nuko inyana ihagukiye yimura nyina reka babwire ga nshuti zanjye babwire kera mu kwezi kwa 1994 ngo ingabo zarurwaniye zarugezemo nuko tubyumva neza dukoma mu mashyi amaze inka ziri mu kazi z'i rwanda inka zimwe zambuka ni makereriye izacu zica mu itanganyika rijigije nuko zitahibuse semana kandi ari iwabo
babo wa mutabazi numuntu w'inshuti ya papa ndabona tuye muri gatagara nukugira buke yari mu gitondo intaze manuka mwitangira bateye nuko intaze rohera ku mazi ni wabo wa preside numugabo utozi imeneri banga hukaduhuka turazipakira amaze nka ziri mu kazi z'i Rwanda zambukire igisanyi namwe murahazi kuri buraseri nuko inka zisanganirwa n'abagabo n'iz'amarere zifite akamaro n'ingabo zahakanye ubusambo ruswa bayamaganye bukeye babatarengere rudashoboye ahubwo barayihinduka inshozamihigo banga ko ziteragira ku mazi ngo zitaza kwandura ikibagarira amaze rutubizikana n'amatagisi ye nuko inka zicumbika kuri mahoko igabuke yari mu gitondo dusanga habyaye rudakiranirwa kandi yari ifite ikibambi inyuma mu muraru naho mu mahembe igaterwa urukoro inka twarayihekeye zirashahika nuko zurira n'iya ngomane n'ahantu bita muri Karambo nuko inka buca zasohoye igishwati maze ndayibwira rutayoberana ntimugabo wa mamukizi gikoroni ngaho hatambagira urasohoye nuko irahatambagira mu Rwanda ndahareba igatindo nicyo gihe nsanga hubatse abasirikari inka ndabirinduka ndayibyinira ntimugabo wa mamuramanzi uraza icyo gihe jenerali majora ipolo kagame ingabo yatozoye ukintu mugira nabi ziramuhashura inka zirabyagira mu gishwati nanjye mbonye ntashobora ubusirimu nuko ipantaro ndayicisha n'ishagoshi ndayigurisha ndaziragira za mugabo wa mama nuko mpinduka nyarushumba izo nka zatumye nibagirwa guhinga maze ahubwo nigira guhimba reka ncunguze uburyo umwete burya ntaza kurambira ntangatinda ntaza kurambira bambanje bucya ndaje rugaragara neza ndaje rukanika amakuza ndaje inshongore baririmba ndaje rwema rw'umuhungu ndaje rutikura nshuro rwambabuka ndaje uruhembe rucura inkombe ndaje umuvunyi w'impama rugamba inaruragira nk'inka ku nkiko burya muri mpingana mbanama muri nkiko na binyana nahanyuze nitambitse inkembo rigabye amaboko ndaje nyamugaduze nk'igitugu igituza kizirasanira rwema rw'umuhungu ngira ucogoza bondushe ntwari njya ngenda muzi akiri ntoya gushimwa cyane naho inkoni yanjye ni umuzo ni umuzira burema ntigana nk'umubyizi ntigira amashuri ntaye intubu nishipesha burabashabureka aricuma ndamwegera igihe gibutse turagereka amaze muhereza impenga ya rukore mwereka ko ndi rusakaza mureko ntibirusha bakotanye bakubiswe n'inkotanyi y'amaboko akomeye urwa mwiza mu basore inkotanyi z'uburasane ntigarijeho ndi rukura pede uzabyara uhereka uzabwira murakabyara murakabyara niba gushimire cyane imfura nzima dati nakoze mugihe mu mahaguruke utere intambwe munsi